Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Habakuki igice cya 3, umurongo wa 18 kugera ku wa 19, haravuga ngo: "Nta kabuza ko nishimana Uwiteka, nkanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye, ibirenge byanjye abihindura nk'iby'imparakazi, kandi azantambagiza aharengeye hanjye." Byahimbiwe umutware w'abaririmbyi, babicuranga mu mirya y'inanga. Amen. Nta kabuza ko nishimana Uwiteka, nkanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Nta kabuza, iki gitondo reka tuvuge ngo nta kabuza ko twishimana Uwiteka waduhaye Yesu. Nta kabuza ko twishimana Uwiteka wadukunze akaduha Yesu, Yesu nawe akatwemera. Nta kabuza ko twishimana urukundo rw'Imana, turarufite, twararuhawe. Nta kabuza ko twishimana Imana yacu Elishadayi, Yehova, Yehova. Hareruya, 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 hareruya. Nta kabuza ko nishimira Umwami Imana. Nta kabuza ko ndushaho kugenda nezerewe, ngo nkanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Hareruya. Nkanezerererwa Imana yanjye, nakibuka ko nakijijwe nkanezerererwa Imana yanjye, nakibuka ko ubugingo bwanjye buri mu burinzwe nkanezererwa Imana yanjye, nakibuka ko mfite amaraso ya Yesu nkanezererwa Imana yanjye, nakibuka ko mfite imbabazi, dufite imbabazi za Kirisito nkanezererwa Imana, nakibuka ko Yesu atakiri mu mva nkanezererwa Imana, bikanezeza. Haleluya. Uwiteka Yehova we niwe mbaraga zanjye. Imana niyo mbaraga zacu. Ngo ibirenge byanjye abihinduye nk'iby'imparakazi. Tugiye gusengera ibirenge byacu muri iki gitondo. Ibirenge byacu, tubwire amaraso Yesu niyo turi busukeho, hanyuma tubwire Data wa twese abikomeze mu maraso ya Yesu, bihagarare, abihindure nk'iby'imparakazi. Imparakazi irirukanka cyane cyane cyane, ni ukuvuga ngo nta kiyihagarika. Natwe ibirenge byacu bibatuke. Yesu yabambwe ku musaraba, ibirenge bye barabipfumura, babipfumuza umusumari kugira ngo twebwe ibirenge byacu bibatuke, ibirenge byacu bikomere, duhagarare tudatsinzwe, duhagarare dushikamye, duhagarare twemye, duhagarare mu cyubahiro Uwiteka duhaye. Haleluya. Erega nyine iyo umuntu adafite uruhagarariro ni hatari, bari danger. Iyo umuntu aguye nyine ibyo biba birangiye nyine, abatembye n'ubuzima bwe ukabona buhuye n'ibibazo mu buryo bumwe n'ubundi. Ariko iyo duhagaze tukema, ni ukuvuga ngo tumerewe neza mu buzima, mu mwuka, mu rugendo rw'agakiza. Hareruya. Ngo Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye. Mu birenge byacu birusheho kugenda byubahisha Imana. Hareruya. Imbaraga z'Uwiteka ziduhagarike, imbaraga za Kirisito zirusheho kuzura mu migendere yacu, mu migenzereze yacu. Hareruya. Intambwe zacu zihagarare, zigende zitambukira mu bushobozi, mu bubasha duhabwa na Kirisito. Hareruya. Ngo kandi azantambagiza aharengeye hanjye. Bisobanura iki? Uwiteka usenge agutambagize mu masezerano yawe, agutambagize ku misozi yawe mizima, imisozi utagomba guhagararaho, imisozi tutagomba kugendaho, ntitukayigeho, ntitukayibeho, ntitukahagere mu izina rya Yesu Kirisito. Ngo Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye, ibirenge byanjye bihinduye nk'iby'imparakazi, kandi azantambagiza ku misozi yanjye. Haleluya. Iyi misozi yacu y'amasezerano, iyo niyo tubarizwaho. Usengere ibirenge byawe, usengere intambwe zawe, ubwire Kirisito ngo aho ntagomba kubarizwa sinkahabarizwe, aho ibyanjye bitagomba kubarizwa ntibihakahabarizwe, aho nayobagurikaga ubwire Yesu akuvaneyo, abagendaga mu nzira z'ibizigu z'ibihanamanga tuvaneyo ubuzima bwacu, abagendaga mu misozi mu buryo bumwe n'ubundi, inshuro nyinshi uba ubibona ko hari ikibazo, ibyo byose tubyikureho mu maraso ya Yesu, intambwe zacu zibohoke, kandi ibirenge byacu bibe ibirenge bijyana ubutumwa bwiza bw'amahoro. Amen. Turagushimiye Mana. Nta kabuza ko twishima dushyize hejuru izina ryawe. Uwiteka we, turagushima. Mu rukundo rwawe turagushima, mu buntu bw'Igorogota turagushima. Warakoze kuduha Yesu. Yesu, warakoze kutwemera, ugatanga amaguru yawe kugira ngo amaguru yacu abe mazima, ukemera amaguru yawe bakayapfumura kugira ngo twebwe, Mwami, tubahatuke ibyari byaradufashe mpiri, byari byarafashe intambwe zacu. Yesu, Yesu, Yesu Kirisito, biturekure mu izina rya Yesu. Uwiteka we Yehova, niwe mbaraga zanjye. Hareruya! Ibirenge byanjye ongera ubihindure, ongera ubihagarike, ongera ubikomeze. Tubyinitse mu maraso ya Yesu. Ibirenge byacu tubishyize mu maraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu byozwe, byozwe, bibohoke mu izina rya Yesu. Aho byari biboheye, aho byari binaniriwe, Mwami, Mwami, aho twari tunaniwe, amaguru yacu arushye, subizamo intege, subizamo imbaraga, wongere uduhagarike. Haleluya! Ibirenge byacu bihirwe, bibe ibirenge byiza. Ngo dore ibirenge ngo byuzanye inkuru nziza. Ibirenge byacu, Mwami, bibe ibirenge bijyana inkuru nziza, bibe ibirenge bikubahisha, Mwami, bibe ibirenge bikuvugira, bibe ibirenge, Mwami, biguhesha icyubahiro. Intambwe zacu zibatuke, ubuzima bwacu buba amahoro. Intambwe zacu zibatuke mu maraso ya Yesu, kandi ibirenge byacu turabikingije. Abari bafite amaguru arwaye turayakingije mu maraso ya Yesu, ubavure. Abari bafite amaguru afite ibibazo, ubivure. Abari bafite amaguru atagenda neza, ubivure. Yesu, Yesu, ingendo zacu tuzazishinganishije mu maraso ya Yesu. Ibyacu tugomba kugeramo tukabibamo, Yesu, uduhuze nabyo mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, haleluya! Aho dukandagiye hose, Mwami, duhabwa umugisha. Aho tugeze hose duhabwa umugisha. Twatuye umugisha ku birenge byacu, twatuye amahoro, twatuye ituze. Haleluya! Ibirenge byacu, Mwami, bigusingize, biguhesha icyubahiro. Turagushimiye kandi urakoze kutwuzuza umunezero w'agakiza. Urakoze, Uwiteka Yehova, gukomeza intambwe zacu. Urakoze, Uwiteka Yehova, kuduhagarika. Urakoze, Uwiteka Yehova. Oh, nta kizongera kudutangira, ahubwo ibirenge byacu bigiye kwiruka no guhagarara nk'iby'imparakazi. Tugiye kwiruka. Haleluya! Tugiye kugera kure, tugiye kugera mu byasezeranijwe, kuko ari wowe ubiduhesheje. Ndagushimiye ko ari wowe udutambagije ku misozi yacu y'amasezerano. Ndagushimiye ku bwa buri wese. Oh, haleluya! Urakoze, Mwami. Urakoze, Yesu, kubatura intambwe zacu. Urakoze, Yesu, kutugirira neza. Urakoze kubw'ubuntu bw'Igorogota, none n'iteka ryose. Amen, amen.